wese ko wongeye ukazanzahura abari inzahare. Urakoze Mana ko wongeye ukamurikira ubwoko bwawe. Uwiteka rero tugiye gusangira ijambo, ariko reka abambaye ubusa ubambike mu izina rya Yesu. Abo wemereye kwambika nubambike, abo wemereye kubyibushya nubabyibushye, abo wemereye akazi nukabahe, abo wemereye perime izo ngizo zibahe, abo wemereye visa izo ngizo zibahe, abo wemereye imodoka izo zibahe, abo wemereye inka izo ngizo zibahe, abo wemereye ibitenge abo ngabo bibahe, abo wemereye kukijije indwara abo ngabo bavure, abo wemereye kukuha inyatsi mu biganza abo ngabo zikuremo burundu, abo wemereye kugeza kure aho ngaho habageze mu izina rya Yesu. Abo wemereye agakiza nusuka agakiza mu gihugu, nusuka agakiza mu bantu bawe, kandi imbaraga zawe ziboneke kuri buri muntu wese. Urakoze Mana ko wera kandi ukazabana n'abera. Tugiye kumva rino jambo, ngaho bane natwe kandi udufashe udushyigikire. Nanjye mbyatsi Imana nizera mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen, amen, amen. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Nongeye kubasuhuza cyane mbifuriza amahoro n'amahirwe bituruka ku Mwami Imana. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana tudatinze, riboneka muri Yesaya igice cya mbere umurongo wa 2. Dusome twumve uko havuga. Turasoma tugeze ku murongo w'10, hanyuma noneho twumve Imana ibashyigikire. Haravuze ngo, umva wajuru we, tega amatwi nawe wasiwe, kuko Uwiteka avuga ati, niyonyereje abana ndabarera ariko barangomera. Umva wajuru we, tega amatwi nawe wasiwe, kuko Uwiteka yivugiye ati, niyonyereje abana ariko barangomera. Inka imenya nyirayo, inka imenya nyirayo, n'indogobe imenya urugo rwa shebuja, ariko Abisirayeli bo ntibabizi, ubwoko bwanjye ntibubyitaho. Dore wa bwoko bukora ibyaha we, abantu buzuwemo no gukiranirwa